kera nkiri umwana nagiye kwiga mu Gatolika, ndi umunyagatolika, namubaye ntabifitemo uruhare, ntabizi. Ariko nkuze ndabyubahiriza, ababingize ndabyemera. Kera rero nagiye, ariko banza ngiye no gukora icyaha ubu. Ubundi ntawe ubivuga atyo, ariko gukomezwa ni muri primaire, confirmation, hanyuma routine, ubwo nagombaga no kwicuza. Nkabwira batwigishaga nk'ubivuze ndishe, mbigire nti ngo genda wicuze. Sasa ngiyeyo, ngezeyo, ibyo navugaga ushobora kuba ngiye gukora icyaha, nuko ngiye kuvuga ibyo navuze. Ubundi ubanza bitavugwa. Ariko ko bambwiye ngo ngomba kubikora, iyo ntazi kubikora ntabwo bajyaga kunkomeza. So ndagenda ngezeyo, ndahimba. Reka icyaha nkigarukirizaho. Ariko nayo nagize ntabyo nakoze, kuko nari nushakisha icyaha ngomba kwicuza kugira ngo nkomezwe. Umuntu wese afite uko yasenga, kuko nta buryo bumwe bwo gusenga. Uko mbyumva, nyine mvuze nk'umuntu, gusenga biributsa, bifite icyo bitwibutsa. Biba bitwibutsa icyo turi cyo, icyo turi cyo ndaza kubisubiramo. Tugomba kumenya icyo turi cyo. Turi abantu. Kuba umuntu nibyo mvuze nza gusubiramo mu kanya. Biratwigisha, ariko icyo turi cyo noneho icyo bitwibutsa ni iki kijyanye ndetse n'isengesho n'impamvu yaryo nshaka kwibandaho. Abazi science ihanitse, iyo batwigisha, iyo batubwira, iyo dusoma ibijyanye na universe no muri science ihanitse ni amayobera. Ariko muri iyo universe, muri ibyo byinshi, harimo n'iyi si dutuyeho. Iyi si dutuyemo buriya ni akantu gato cyane. This planet ni nko gufata ururo, the grain of millet, ukagafatira hano, ngafashe hano ntabwo mwakabona. Ariko noneho reba ngafatiye hano, kugira ngo u Rwanda rwose, umuntu wese aho ari mu Rwanda azakabone. Urakareba kamanitse hano mu Rwanda rwose, urumva uko kaba ari gatoya. Iyi si turiho ni nk'urwo ruro karaho kamanitse ahantu, hari ibindi bintu byinshi
nabyo bimanitse gutyo birimo izuba, birimo ukwezi, birimo stars and planets, billions and billions and billions. Turi aho ngaho hagati, tumanitse aho hantu gatoya. Tubiriho. Ubitekereza utyo rero, ureba ahantu iyo si yabaye akantu gato nk'ururo rumanitse, ubaza hanyuma wowe wibaze noneho igihe wicaye aha muri iki cyumba ubwo noneho umuntu akubona ati, akubara ati, isi yose yabayemo, u Rwanda rwabaye ruto, hanyuma se wowe ibyo niba byaguha kumva birenze kuvuga ngo ariko ubundi turi iki, tuvahe tujyahe, ibyo byose ntibyatuma ubwabyo witonda ucisha make. Kenshi wenda mujya mubikurikira, iyo njya mbaza rimwe na rimwe abantu, urabizi ku isi hano hari abantu bibagirwa ibyo nasobanuraga, bagenda bakubita igituza bavuga ko ari ibitangaza. N'ibihugu ubwabyo kuri iyi si ari n'ababiyobora ni bato nk'uko navugaga. Akaba ariyo mpamvu mvuga ngo wowe wahera he kuza kumbwira ngo wowe ndashaka ko uburya, urashaka kumbanya nkande, nawe kuri muto nkanjye. Twese turi bato, igikwiye kuba kibaho cyonyine ni magirirane. Muri uko gusenga rero, bimwe muri ibyo nibwira ko ari byo dukwiriye kuba twibuka. Nta buryo bumwe bwo gushima, nta buryo bumwe buhari. Ubu nanjye mubona rimwe na rimwe ntajya mutambona mu misa buri cyumweru cyangwa buri gihe, ntibivuze ko wowe ujyayo buri munsi ufite icyo undusha, nta na busa. Ubwo ni uburyo bwawe, nanjye mfite ubwanjye. Icyangombwa ni uko tuba twabonye wa mwanya aho tuwubonera aho ariho hose, tugashima, tugasenga, tugakunda, tukabana. Ikindi ni uko gusenga, the prayer, iyi prayer twavugaga, gushima no gusenga no is not an end in itself. Rero buri wese uri hano, icyo numvaga nasaba, dushatse twabana, twagirana neza, haba mu gihugu, haba muri Afurika, haba no ku isi muri rusange. Turi bato yatungana. Ariko twibuke n'umwanya wacu ko turi ku kantu gato kamanitse hariya.
so wakajyaho rero washaka abantu bakariho, ujya ubona bakabwira ngo ibihugu bitangaza amazina babyita, ndetse n'ababikuriye yagera ahantu abantu bose bakikubita hasi bakarambarara ngo ho kugira ubareba ubabona atabatera umutekano muke banyureho. Nabo turi kumwe muri ka kantu gato kangana ubusa. Niyo mpamvu yewe nta usanga hanjye ngo mvuge ngo ndakuruta ugomba gukora ibyo ngutegetse. Ndamubaza ngo urinde, hari aho tuzajya, hari ibyo tuzabazwa. Mujye mubyibuka rero ko hari ibyo muzabazwa. Ibi byatwibutsa gukora neza kugira ngo ntugire icyo mbaza neme nkubwire ngo yewe nagize ni ibisigaye ni wowe guca urubanza. Murakoze cyane, mugire amahoro y'Imana.